yarangiye yewe rwose singiye guciteka ariko natunguye nta dute wowe umufiteho ufite ntago azana rodima avugo kuri Rayon Sport ufite na Musayesene Simba uzu mwataka bakeneye kuri Rayon bakeneye wa mwataka ubwo ngo muri boxi ushaka no kuba ari ball player bafite umufinisha mwiza cyane ubita Musayesene ariko niba mwibuka rodima avugo nene nk'ibi no umufinisha ntagara mu kinyo uvuga ngo ashora kuva hagati yakinana n'abakinyi bagenzi be bajya kubaka igitego ukavuga ngo mfite undi mwataka ndi gusegonda wenda nka Musayesene mugenge ndu mwataka natsinda cyangwa natanga iyo pass nabo bakinyi niyo jari yabo bakinyi rero niho ari ho dukomere rero maze kubona kuri ano makipe yo mu Rwanda wenda ntibanyumve nabi ko no muco utari mwiza tugende tubanenga sindi mpamvu bidacika nyine kukibogora amazina ntabwo no mwashaka nigize mukurikira bene nyuma ko vuye mu Rwanda ariko imyaka 9 irenze abakinyi ntabwo akeneye gukora ni muri Zambia wagombye kubuza statistics none Zambia niho ano makipe muri Tanzania za Zambia za Malawi niho amakipe muri Tanzania ari kugura muri no minsi ngo nibo yitwaye neza muri Zambia ikipe yasimbuye kuno kono yagushatse ubona yanga yagushatse siyo makipe turi kuvuga ngo akome muri kano karere wigeze ubona avuga se ndekanye nkubwire ndekanye mbibutse ikindi cyane mureke urenga ngo niba tubona ko Chabalala ari kwitwa neza mu champion Rwanda agatsinda ibitego 12-15 mu Burundi bakamamagara ariko se rodimo avuga ariko kamagarwa kanyizo ntatubwi ni nawe nge naringiye kubwira bareyo cyangwa se nabano muri Rise Kigali ibi bintu bizakika ryane ikintu nemera umukinnyi w'umunyamahanga dukeneye ni umukinnyi ku myaka ya rodimo avugwa nafite ntabwo aruza muri championnat yitwa umunyamahanga uje gukwifashishwa muri batanu bakenerwa aba bataramu babakinnyi nange bwo ngo babataka cyane cyane Sirito ni kubataka bafite abagenti bazi gukora deal bigahura nuko ama equipe yacu yiberamo abantu bibera mu njyawuro mu matransferi ari nacyo kicica ama equipe yacu ugasanga umukinnyi nk'uyu sometimes n'ubuyobozi bujye bubireba nge ndi umuyobozi abantu dukorana ubundi umukinnyi bajye kunzanira ni muntu ki niba utana bisobanukiye baza kanyiza sobanuye neza ukuri kw'ibintu bihari Suda Budaravano twaravugaga tumushidikanyaho Suda Budara yaragiye itwana neza we yagiye statistiques ziramuvugira none bari muri equipe nationale Suda Budara arasamwe ikipe y'igihugu tukabona ko ikibazo ntabwo ari uko ari we nayo Kigali yabayemo yaba batoza ba Eric twabonaga equipe yarapfuye oya bakinjaga n'abakinnyi babo urakoze bakinishaga n'abakinnyi babo kanyiza yivuze neza bizaniye icyo niko kuri guhari rero ikintu gihari uyu mukinnyi Rodima avuga ari umukinnyi mwiza muri Zambia na hahirya rwose ni mu baturanyi si kure cyane twakamwumvishe mu ikipe y'igihugu ntamba ku rugamba icyo ni kimwe icyo si kimwe ikindi naye ngiye kugarukaho uyu mukinnyi cyangwa se ni ibintu by'amatransferi bisaba kwitonda no kureba ngo ubundi bihagaze bite Rodima avuga uziko kugira ngo uje kumuzana ari abakinnyi ushobora kuwikizere bataraba amazina bakaza bakagufasha hari umuntu ndaduhamaga turi mu kiganiro ni kwa gatanura atubwira ati hari kwa gatandatu oya nago nakoze kwa gatanu ravuga ati hari ikosa amakipe yo mu Rwanda akora cyane cyane no ngaya amazina sura kwa Rayon Sport twabigarutse ko nta munyamahanga uzaza wundi muri bano bari barimo usibye ndese no na onana mugiye atabone ikipe ikamugura kuko ari cyafite amasezerano onana na ise no afite amasezerano niho bonye nabandi bahise bagenda na abanyamahanga baje umwaka umwe ari kintu ari benshi nyine bazirimo ariko ubushobozi ari zero nimba ufite ngo ni danyogo niba ari danyogo niba ari sanogo bandinje ke ba rumanga rwa bataka nk'umunka bane ahubwo asanga bose ni zero ana champion na Zambia natangiye kwinyuza mijisho mu gihe naba babwana kwerera na Marseille adakina akajya kwipa imari akagumayo abakinyi bakinyi barajyayo umufururiza ari abakinyi bimfubi na reka mubwire nepo ejo washize ku cyumwiro nibwo Robinho yafashe indege nimba nta cyaha Robinho nayo namwibaje ubwo nakuraga izina ryana ni utabanzaga muri Sanchez ntabwo yabanzaga mu kicuro cy'akabiri nta kipe yamwifuzo muri premier muri champion y'icicuro cy'ambere hano oya yitwa Jean Paul niyo amazu neza abantu najya mu menya ni Jean Paul nanu enshi yagiye anyura yari umusimbura Niyonzima Jean Paul Niyonzima Jean Paul Robinho urumva rero ikintu gikomeye kiba gihari muri ibingibi Bamirafa bavuye aha batakiwuhamya aragenda ngo ajya mu ikipe yagiye yari muri Rafa kandi muri Zambia aya yemeye yari nabiretse numero karakoze mariage n'umunya Portugal ari kureba kavuga telekande ari cyamfasha kwishakira ubuzima hanze n'umunya Portugal ari yabakoze uko cyane yarabiretse gukina ntago ni sho ibye ntago tuzi ngo harakurikiraho iki ariko yaba nawe yitwana neza byari kudusanga ntiyahoraga ikigali oya ikintu kibaje hari n'icyo ngicyo nuko burya abakipe nkaya ngaya ejo numvaga president wa Rensport aravuga ati yabonye isomo mu bijyanye na recruitment wa mugani ntabeshwe ko ntabeshwe igize gutangaza yuko mu gihe cyari kirito mangi kingi kingi rwagira agira abajyanama benshi ibarazariga benshi ariko abo ngaho so uko nyine bakunze rensport za komisiyo babasha kenshi na ama komisiyo rensport ni ikipe ya surviving nuko ngo yakubititse muri no myaka 3 cyane cyane umuntu akabihuza nuko wende yo covid yajemo ariko noneho no kugura nabi yo covid yabi kintu kimwe ariko mu gihe waguze neza bakinyi ingenzi bake bafite icyo bamare ekipe byatuma ikipe rensport ivaho yari hatereye nuko ngo rero neza
Rayon Sport nziza y'abanyamahanga batari benshi cyane. Ubu se muri Rayon Sport nka za 2016 byari bitwaye iki kwitungira gutunga Diarra ugatunga na Kasirye ugatunga na Piero ukongeraho Mugeni Fabrice bakaba bo ngabo bane. Anizere ko uyu murundi rodima vugo nizere ko umutoza nkari ingenga tatinyo ka abanyamahanga barindwi muri ekipe iyo nibishaka umukinnyi w'umwataka wabakomokaria hari ingingo sabo bita mwene data hoze muri leyo twavugaga ko nibigano byigeze kuba ntuza karebu karebu bimenye imana bonfisi ariko hari umuntu wambwiye ejo bundi numwata kuri iruhande rwawe asa nkaha kuri mu biganza niwe kuganiriza uramuzi ntago ujya gupapira no gushakisha ikintu cyagorana ni ikijyanye n'amafaranga wende abasaba menshi ariko mpamya ko nawe atasinyije kirekire kora bizi neza ko ibintu byo byose nibura ibura kare yasinyaho 6 ariko wenda akabafasha kuko buryo umuntu ntakinyifaza reka kina neza ikipe yayiheka ega nawe wazasha ku buryo ugurundi muri cyagiye cyo kongeramo abakinnyi witondeye udahubutse ni mu kwezi kwa mbere cyabarara bigeze cyabarara ngo wapfuye amafaranga ni amafaranga kuko na cyabarara nawe mu minsi yashize Rayon Sport yaramurambagije niba mugibuka neza yewe bihuha bitangira kuvuga ko ngo bari hafi kumvikana ariko nyuma za kumva ko ikibazo cy'ibiceri cyabivanze ko ndiga n'amafaranga baba pasi menshi aho kugira ngo uje kuzana umukinnyi utanze ufite cyabara rugutsindira ibitego 10 bingaye muri saison utanze igikombe cy'amahoro ushaka kuzana uwo karibu wagutsindira ibindi 10 ufite Onana ufite abamediateur tubona bari kwiyubaka kuri Rayon Sport kwiyubaka ntibisaba ubundi bisaba umuntu umva umupira uze ukagira abantu babajyanama bazima batakuyobya batagushuka apana bimi ibinjaburo n'agafaranga ko gutanga nicyo kintu cyagufasha kubaka ikipe itsindi twari bikombe hanyuma n'ikindi kintu ubwo ekipe ya Rayon Sport igomba kwitondera hari umuntu yamambwiye ati nyamara mwabantu hari ikipe imanutse twetwe dureste tari ko rifite secteur offensif ikomeye umufite umuntu witwa Nwosu Samuel ibitego 12 nta yimanukanye sinavuga wa mwata kukinana n'abagenzi be ufite n'imbaraga uzugira ngo hari kintu abantu basanganye urakoze kanyiza duhaye urugero rwiza reka nkubwire n'uburyo ubusatirize bwa Etoile de l'Est bwakoraga buriya bagira Gabriel Agbevan yari Agbevan uriya yatsinzwe tiste uyu mukinnyi oya yatsinzwe amasuti washaka abakinnyi b'injyaburo rero bya bindi byo byo kuzana abakinnyi badashinga ntibabyine urumva hari uyu mwataka Gabriel uyu mwataka n'umukozi byatumye uyu mukinnyi watsinze ibitego oya uyu nguyu wundi nde Nusu Samuel ya profitaga kazi kuyu mukinnyi wakreaga me espace Nusu Samuel agacama gatsinda uzimipira uziko mu bitego bya Nusu Samuel harimo ibirenga kimwe cy'akabiri kuri assiste za Gabriel Agbleva ese umuntu uyu mwataka wabonye kuri umugira ikizere ukamwambika ikipe umwambaro wa Rayon Sport uyu mukinnyi ukubwira ati nge yanganaje nge gucaka amafaranga naje nge gukina hari kibazo nigeze kugana n'umu agent we twaduye kuri stade ubanavuga wa Peter kuko wa Peter nyine wanyemeshe wa Brevo eh arakubita n'ubwo yarambwiye ngo yarafite ikibazo barangwa afigira ikibazo cyo cy'umutsi nyine ngo hano mu mwitako niyo mvugiye mutamanye match nyinshi na match burakinye ntabwo yapfa kuzirangiza ngo yasabye ikipe ko ye ko bamuvuza bakamurika nk'ukwezi cyangwa se nk'ibyumwe bitatu adakina uko nyine ni ibintu bikiranye n'ibyo yumva yahita akira urumva n'umwataka ntabeshya no muri champion Rwanda usibye ndi ngi Jibrine wagasoke ariko n'umusore zigukira uri kwimya kwa ikivuzo niganiriye n'abakinnyi ba APR cyagiye yabazonze APR ntama muri bishuye yamaze kuva mu nkuru n'ubwo naganiriye n'umudefenseur naganiriye n'umumediateur ugati akunyuraho ntushaho gukandira ngo bikore oya ndebe ukuntu areshya ariko ntabwo wayobye match ya Kivu Sport bakinye kuri stade Kigali Nyamirambo twebwe rero yacenze Kivu Sport wenyine twebwe transfer zacu iyo zigezweho wagira ngo abantu babareba ibyo abandi batareba urajya kure ujye gushaka umunyamahanga ukugoye uzakuvuna udafite nubwo bushobozi buhambaye uyu nguye amafaranga Etoile de l'Est yamuhemba gurengeje ijana gusa wamwambika umwambara akajya gutanga ibyishimo ukamukiraho ese n'usimba ari nawe umufinisha mwiza nese ugira ngo nosu tureke ko yajya muri Lyon izi kipe zindi wenda nge mba numva nka nabona nka ame kipe musanze ngo ugiye kugarura uyu mwene data mutebi usiko umuzanye no wundi ushidikanyaho musanze yaransikije aho urumva bose bajya gutandukana nayo bandi ushidikanyaho bandi barakomeye bose wazanye nk'uyu mutara muno Nwosu Samuel ajya ngi musanze ibitego bya 10 nabinga ni yabibona oya ariko nanone icyo ni kibazo nripo kuki nyine yajya mu kipe y'umucyaro kandi mu kipe mu Kigali nta mwataka kumugani nese ugira ngo umwaye ikizere reke bya bindi by'ubuzima bubi babagama babakinnyi bigugoranye bwatumaga badatanga umusaruro ibi ndavuga niba ubona utaza n'umwataka mwiza utanga ibyishimo gendera ku basanzwe bahari ikintu kitwa komisiyo cyo umupira wacu kizawurangiza uveho burundu cyo mbaye nkiba